kwikinisha ko nari mfite umwuka wo kwikinisha kuva mu bwana. Noneho njye n'umugenzi wanjye wari uncumbikiye turikinisha, twikinishije arangije noneho arambwira ngo hari ukundi kora kurumva nyine yarakumbuye umugabo yari yaragiye korera kure yarakumbuye umugabo ariko na nyuma yagiraga abatipe ku ruhande yarakumbuye umugabo noneho nanjye numvaga ntazi nyine of course satana aba yaguteje urimo yateje umuntu umuriro mbo ariko na kakageso ko kwikinisha arambwira ngo reka nkwereka ibintu dukora barabinyeretse donc turabikoze kuko natangiye gukora imibonano 96 96. Natangiye gukora imibonano. Waje kuzisanga gute mu Buraya kugeza ubwo wagiye gutega mu muhanda nk'uko warubitubwiyeho? Mugira amahoro, mugira ubuzima bwiza aho muri mukurikiye Afrimax TV. Ese iwanyu mumeze mute? Nizeye ko muri amahoro. Abo babaye mwihangane, ejo muzaba mwishimye, abishimye kandi namwe mubushimira Imana. Nitwa Innocent Valentin, muhirwa muringa. Wowe witwa nde? Ndagushimiye kuba wahisemo Afrimax TV. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye, ariko turahari kugira ngo tugakore. Ese iyo umuntu agusabye imbabazi uramubabarira ubikuye ku mutima cyangwa ubikora byo kumwikiza? Ese niba utamubabarira bya nyabyo ndetse ngo ubisibe mu mutima wawe no mu mutwe wawe kugira ngo uzabone aho ubika ibindi byiza, wowe cya gihe wakosheje hahandi uziranye n'umutima nama wawe wibuka neza, iyo bataza kukubabarira byari kugenda bite? Nawe uzajya ubabarira. Icyo tubiba nicyo dusarura. Ndabashimiye cyane. Twaje gusura umwari witwa Ntabudakeba Giselle. Ntabwo ari ubwa mbere mubonye kuri Afrimax TV. Uyu munsi twifuje kongera kumusura nyuma y'amateka maremare y'ibyamubayeho. Uyu munsi twongeye kugaruka kumusura kugira ngo burya umuntu aba afite byinshi cyane, hari ibyo aba yaribagiwe wenda nyuma yakabyibuka, hari n'ibindi, hari inama, hari ubutumwa butandukanye bukomeza kumurwanira mu mutima abagira ngo atange, kugira ngo wowe ukurikira Afrimax TV ugire isomo ukuramo ndetse nawe ube wabwira n'abandi cyangwa se ukabereka uti murebe kuri Afrimax TV, ibi ngibi muzakuramo isomo runaka. Gira amahoro. Excuse me. Yego, amahoro. Biragenda. Yego, biragenda. Amazina nari yamvuze cyangwa hari ubundi abenshi bazi Giselle Drocas diriya Ntabudakeba ntago okay kubera ari atatu kenshi ngo ndakoresha Giselle Drocas byoroshye kuko kenshi Ntabudakeba bakunda kumbaza ibibazo byinshi okay nuko twavutse turi abakobwa then bavuga ngo n'umukobwa yagira umumaro nta donc nta bugi budakeba. Oh. You know, so then, okay, anyway, naturally, bazi Giselle Drocas abenshi. Drocas ufite amateka maremare wanyuzemo ndetse atari meza. Uyu munsi ufite indi sura, ufite undi muntu uri we utandukanye n'uwa mbere. Yego. Turagira ngo niba wumva bikurimo utangire ushimira Imana cyangwa se unaragize Imana byinshi ugiye gutangaho nk'ubuhamya kugira ngo n'abakurikiye bose ubaragize Imana. Yego. Nyagora ku ngoma, ibyiringiro bizima bidakoze isoni wabyiringiye, turagushimiye aka kanya keza wongeye kuma umwanya wo kugira ngo nongere nganirize ubwoko bwawe bukurikiranye Afrimax TV. Nyagora ku ngoma, ndagushimiye kuko wankuye kure mu mwobo mubi ukangira uwo kwizerwa, ukangabiza umurimo wawe kandi ukabukindinze na n'isaha, izina ryawe ribiherebwe icubahiro. Si kubw'imbaraga zanjye cyangwa ubwenge bwanjye, ahubwo ni kubw'umwuka wera. Ndagushimye gushimiye kubwa kanya keza rero turonkesheje kubw'ibigiye kuvugwa. Mwami jyewe mbure, ubwenge bwanjye bubure n'ubuhanga bwanjye bubure, undinde kugira icyo nongeraho cyangwa icyo ngabanyaho, ahubwo mvuga ubushake bwawe. Nyagora ku ngoma, mwuka wera uzunyobore, ugende unyibutsa byinshi kuko ni byinshi by'ibimwe njya mgenda mbyibuka ntanavuze. Ariko mu izina rya Yesu ndatura umwuka wera kugira ngo ari waze abane nanjye. Amaraso Yesu aza dukavaringe, nsenge iki kirere cyaha hantu kugira ngo gifunguke mu izina rya Yesu. Imbaraga yose yo guhora cyangwa iyateza kuvangirwa igatuma nibagirwa, simvuga ibikwiriye mu izina rya Yesu, kubitwe hasi.
ndasenze kugira ngo umwuka w'Imana aze ari we aganza buri kintu cyose kigende neza ku murongo mu izina rya Yesu urakoze nyakora ku ngoma amen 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 urakoze cyane Gisele birashoboka ko wenda hari abakubonye bwa mbere kuri Afrimax TV ubundi Gisele turagira ngo adusubize inyuma ho gato ya Gisele yari muntu ki kuko turavuze ngo uyu munsi urundi muntu utandukanye no wa mbere Mbere ariko banza gusuhuza abashuti ba Freemax TV abashuti banje hirya ho bari hirya no hino ndabashuje nari mbakumbuye ikindi bajye bambabarira harabo ntita uko bikwiriye kubera umwanya no kuba mfite abantu benshi cyane kubimanaginga njye nyine no kumanaginga abana no gutekereza kuri future nago byose biba binyoroheye ego ndabaramukije cyane kandi mukomeze kwihangana ya Gisele Drocasi ni umuntu Imana yavanye kurenge nkunda kuvuga ngo mu mwobo uko nge mbona ari nk'umwobo nari ndimo pfundikiranye donc Imana ikangirira impuhwe igatuma abantu bayo bakaza bagapfundura hahantu ti uri ya nabeho kuko mufiteho umugambi mwobo w'iki urumogi isigara kurunwa nkana rucuruza ngacuruza no mubiri nkakora ubuzima bw'uburaya nategeye kadirake naravuze negera Sherando negera Merdie Kakiru negera Karongi wacu ndahava ndaza Kigali bo mva Kigali ngera nza kugera aho ndi Musanze mbese amateka yanjye ni maremare cyane ya rero Uwiteka yankuye muri uwo mwobo wose ankura mu butinganyi ya ibyo ni ibintu byinshi cyane ubiteka yankijije no butinganya warabukoze ya so urubiteka yankuye kure cyane iyo mbitekerejeho bituma sinzi ikintu mpihano mpita njya mpita numva emotion zije kubwineza y'Imana avuga ngo njyewe nari nkwiriye kugirirwa ubuntu no ni long story ni birebire cyane mbere yo kuza kukureba hari ikindi gitangazamakuru nakubonyeho mbona hari uhamya bukomeye cyane watanze ariko hari mu kintu kimwe cyandushije cyane cyankozeho cyane ngira ngo dusubirire mu ho gato ya iyo scene ukuntu yari imeze ukuntu waryamanye n'abavandimwe babiri bavukana abavandimwe babiri bavukana abahungu babiri bavukana gute icyarimwe icyarimwe mukuru we avaho murumuna we nawe araza ndibutse kubera aha umuntu abatari kwibuka ya icyo gihe hari yagenze gute byatangiye gute birangira gute donc abo bana bari bafite umwuka w'uburaya kandi bakya umukuru yari afite uburaya kandi noneho murumuna we nawe akamwigana ndi kwa kunda abana bakuru bafite imico ukuntu kubera ahantu wenda baba bakuriye mu Kigali simbizi mukuru we rero yaranterese nari umukozi wabo mu rugo mukuru wamaje kuntereta temira turaryamanye noneho muri umuntu arangije avuga ngo mani ngo nanjye arafa ngo mani nanjye ngo nanjye okay akajambo kazi nyo kavuze ngo nanjye so kuri we avaho muri umuntu nawe ajyaho noneho nyina wabo arabibona aravuga ngo araturega nimba ataratureze ntago mbizi kuko hashize n'iminsi ndahivana ndigendera kuko nabanaga ntabivamo ubu icyo gihe bigenda gutyo kuki wemeye ko bombi byagenda gutyo kandi wumva ari mukuru wa guteretaga mukuru wanteretaga ntago yanteretaga by'urukundo just kurangiza ikibazo afite gusa you know so nanjye muri gumu n'abakoreshwa na daimoni nanjye ubwo ntumbaze umwana nawe yarabisabye nanjye nari nkiri mutonya ya ndemera kuko hari 96 96 gutyo ya 96 karindwi I think aho 96 karindwi nanjye nari nkiri mutonya ya kuko natangiye gukora imibonano 96 natangiye gukora imibonano waje kuzisanga gute mu Buraya kugeza ubwo wagiye gutega mu muhanda nk'uko warubitubwiyeho kwisanga mu Buraya kubera nakoze n'ubundi navuye mu kazi k'ububoyi njya gukora restaurant njye gukora restaurant rero donc muri restaurant niho nagize niho nakoze makoze mpura n'abantu benshi batandukanye havamo umutipe yakundanaga n'umugenzi wanjye twazanye muri Kigali none hambonye ahita abari njyewe yikundira donc urumvugo naradeturunye umuntu w'abandi abari njyewe yikundira tipe yanapangaga ko twabana noneho abara donc mwengo akojeje agati mu ntozi turyamanye ubwa mbere ariko yakoresheje protection kuko yatinyaga ko naramubwiye ngo njye n'ubwa mbere ntabyizere ariko yahise abyemera you know
wenda nimba yaratinyaga turi umukobwa namutera inda simbizi ariko nyuma protection twayikuyeho ahubwo yarananduye ya yarananduye ya nabimenye nyuma waryamanye bwa mbere n'umusore wanduye wabwiwe n'iki kuntu nabimenye hari umugore yigeze no kumfuhira yangirisha ari ngo namutwaye umugabo umugore yarategaga nawe yarategaga mu bari mu mihanda yaranduye sibyo noneho umutipe bakajya babivuga ko nawe yanduye babivugaga mutararyamana barabivugaga nyuma twararyamanye kumva noneho nyuma nza kugenda mbona uburyo ngira ngo imiti yari itaraza hari ngenda mbona uburyo ari kugenda mera yageze harana aranakubitika aratahajya mu cyaro ararwara ya donc urumva ko imbaraga zari zashize ya yari yanduye noneho nyuma abantu twe dufatikanyije mu kabari twe twari mabuje yarafite parti ya restaurant ubundi afite parti ya kabari na nyiri kabari bosi nyiri kabari n'umukozi bose turaryamana ni diamond ibiri ku driving umuntu kuko ntago bibaza ngo ibindi gukora ni ibikindi kwisuzuguza ntago ibyo umuntu aba bitekereza ya so bose nkavuga ngo buri abanyanduje sida niko navugaga ya hanyuma urumva icyo gihe wenda bikoraga kubera ko wari uri muri ako kazi waje kwisanga gute mu muhanda umwuga ku buryo uvuga utireka njye gushakira imibereho mu muhanda narahavuye nkomeza akazi ko mu rugo njya gukorera abasiribateri bavaho noneho ndangije ndagenda nsubira Karongi umugenzi wanjye arambwira ngo tujyane ngo andangira akazi muri kantine kantine iri kurimo inzoga ibyo ifite icyokezo then ndagenda ndahakora noneho urumva nari ngiye mu yindi serivisi guhura n'abantu benshi batandukanye noneho muri iyo kantine noneho niho nahuye n'abantu benshi cyane ewana ndasambana cyane kandi ndacyari mutonya nkasambana n'abantu banduta you know icyo gihe warufite nk'imyaka ingahe nari mfite 14 kuko baravuze ngo uyu mwana hari umuntu waje aravuga umubosi ngo uyu mwana mukoresha aracyari mutonya babimenye babafunga ya nari mfite 14 ya ndo muri 82 ya igihe kiragera ya ku muhanda ukaje utega nk'izindi ndaya zose ya noneho sinzi wafunaga igihe kigeze aho ngaho ndahava umuntu umwe yamfashe ku ngufu ya donc yaruriye idirisha hari ukuntu idirisha ritari ririmo grillage yaravuyeho arurira mufata yaraje kumfata ku ngufu aho nakoraga noneho ndataka ntatse baramufata kandi noneho yaraje azanye n'uwundi we arangize n'undi azi so rero nicyo kintu bamuhaniye ndende mbona ibintu ndi gukora aho hantu njye nyine numvishe kubera ububabare nari mfite ko urumva kuhura n'abantu bakuru ndi mutonya noneho ndahava njya gukora ahandi muri bare ya bare nayo ndayivamo njya gukora ahandi muri guest house hari n'amashambre donc nkajya noneho mbona abakiriya twamara gufunga twatashe ko mabuja ntiyabikundaga nyuma napanze n'abakiriya nkigarukira nahura n'abakiriya ariko icyo gihe na mu nyuma nza kuhava nza kuva Karongi polisi ije gufata abantu b'inzererezi abajura biba abanywa ibiyobyabwenge indaya gutyo abantu b'inzererezi baradufata baradukubita badushira muri stade baravuga ngo badukubita umunyafu kugira ngo dutahe dusubire mu miryango yacu ndangije ndavuga reka nigire Kigali niho hanini ntago polisi izambona nuko naje Kigali ego ngeze Kigali rero noneho nkura n'umuryango wagiye ku muri ghetto oya nahitiye ku mukobwa mugenzi wanjye twabukoranaga Karongi we yari yaraje yaramajije kumenyera ategera Cadillac ku mihanda ariko wari ikihebe anywa n'urumogi urumva agendana n'ibyuma urumva umugabo yamwambura nyine kuko yarameze nka jetri afite ameze kuntu umugabo yabize na bakarwanda yigo urumva kuko bagiye nkwe n'ibidroge n'ibiyobyabwenge nanjye ntangiye Cadillac navase ubuzima bwo kwambara umuntu akageza hano ikindi ngo bisa buri sexy busi ibintu zabivamo n'imbeho ati se kujyana n'umuntu mutaziranye ngene nimenyereye kuba naganire n'umuntu ansanze muri serivisi y'akazi nakoraga restaurant cyangwa akabari none se ubu umuntu azajya azana imodoka ahita njyana ubwo se njyanywe n'umuntu akanyica se urumva birangora bakajya bambwira ko bigenda ati twebwe biba byiza iyo ujyanye n'undi muntu mukagenda muri babiri cyangwa tugafata plaque y'imodoka ikujyanye hazagira ikibazo tukakubura tukazarekarama iyo modoka niko bambwiraga ati ntugire ikibazo ya hakaza rero haza abashinwa haza abahindi haza abazungu haza abanyarwanda haza abanyamahanga bose ukagenda imana ikandinda bambi
nza kuva ku muhanda Cadillac nita none ahubwo ngo nagiye kuri Revonja no hotel ku muhanda mvira hotel banje Sherando Sherando ndavuga Sherando barahafatira nago nabona uko kwe papa ndagari Sherando ndahava ntangira kujya njya mu ma boat ndani no mu ma restaurant no mu ma hotel urumva ngo nari ngeze kuri Revonja nibirebire cyane yego igihe kiragera umva ugomba guhinduka byakujemo gute n'umuntu wakwicaje kugira inama ese ni kwa kundi wicara ukumva muri wowe hari ukuntu umutima nama uri kuguhatira guhinduka ese ni mu rusengero wabo waragiye bakigisha ugafashwa ukavuga uti nyamara nangereka mpindukire byagenze bite kugira ngo uhinduke ube Dorcas kuri byagenze ni imbaraga z'Imana bwa buntu bw'Imana ko muri ubwo buzima na naravuze ngo ngire kubandi ndaya senye ngo zabandi ibintu byinshi cyane nkora none ngiye gufata abana bababaye baba ari impfubyi baba ari bandi bafite ababyeri ko bababaye nge mbagaburira no kumena ibiryo ko namenaga ibiryo nkuva kuba twigishe ngo kumena ibiryo ni cyane umuntu ntazabona ijuru none nkumva muri ngiye kuko kuva kera nakundaga abana n'abakecuru none ndavuga ni ndashaka no kurera abana mba donc mbashire mu ishuri nje nago nigeze niga nagarukiye mu wa kane primaire noneho ndangije ubwo abana mbandabazanye ukuntu byaje kugenda rero urumva nagomeje kurera abana benshi abo bana utaragera ku gutekereza kubarera ubushobozi wari ufite wabukuye he kuburyo wumvaga ko ushobora no kugira abandi bantu rera wabukuye muri bwa buraya wakoze cyangwa hari umutera nkunga runaka wakujyanye cyangwa se hari ikigo runa cyangwa hari abandi bandi waba waratabaje uti nduma mfite umushinga runaka nimo nshyigikire oya najyaga gutega nkabona amafaranga nkaza nkabagaburira nkaza nkabahahira muri buriya buzima kuba bigoye cyane usanga n'umuntu mu kageto abayemo adashaka ko hari n'umushyitsi wa musura icyo gihe wari ubatungiye he wowe nari mfite inzu y'ibyumba bitatu na saro nabanje kurera babiri mfite mba mu cyumba na saro urumva then mvaho njya mu nzu y'ibyumba bitatu na saro ya then mbarera muri ubwo buzima barera muri ubwo buzima kuva 2001 gushika 2010 na none 2007 n'ubu ngubu ntiri nawe 2007 nibwo Imana yampaye umuntu ankuramo arambira turaganira duhura mbaza ubuzima ndabimubwira ukuntu mbaho kuno ndera nabana nicuruza kugira ngo donc yarambaje kubera icyo ba muri ubu buzima namubwira ngo bamo mubwira ibibazo by'umuryango kuno ntigeze nkura mbona affection y'ababyeyi kuno ntigeze ngira amahirwe yo kwiga ariko muri ubu buzima mfite mwa bana mfasha urumva nyine nabuze icyo mvuga ndavuga ne nukubera abana ndera kugira ngo donc mboni mibereho kuko hari ukuntu ugira isoni ntiwisobanure neza sibyo ariko uburaya nabutangiye mbere ntararera abana sibyo ari kugira ngo nishakire amafaranga urumva y'imibereho noneho nyine urumva mitantekereza kurera abana noneho arisha avuga ngo none se wagukura muri ubu buzima wagufasha wabivamo ndavuga yego nabivamo so abimvanamo rero ni umunyarwanda ni umunyamahanga oya ni umuzungu yego abimvanamo ni umugabo ni umugore ni umugabo aho ntiyashakaga ko wamubera umugore mugakomeza mu buzima n'ubundi yarabishakaga ko tuba married ngo nimba umukobwa mwiza tuzaba married tubyare no yarabishakaga yeah rero sinzi wenda urumbajije ukuntu naba naratekereje kubivamo yego kuva mu Burayi kuva mu Burayi byari bimajije kuba too much kubera ko urumva harya nacuruzaga urumogi nanarunywa nakoraga amadega nkafatanya nabo twasangiye urumogi kubita abantu baza kuntereta njye nkabakubita ko ndi kumwe n'aba bodyguard nyine of course urabyumva abantu dusangira urumogi gasanga amadega arabaye icyo gihe ndibuka baratujyanye ku murenge batujyanye ku murenge baratubwira ngo nituramuka twongeye ko hari uwo bari bavanye mu iryinyo yaraje yaramenyera ndamwiyamaranga yanze kuko ko numva nanywagura umugi nkaterura n'ibyuma nabo byawe n'ibyari tere byagurya nkavuga ariko se ibindi gukora ndashaka kuza umuhungu cyangwa nanjye nkagenda nkaterura you know nkakora ibyo bakora nanjye mfite imbaraga nyine umuntu mba mukubisa ingumi mba mukubisa imigeri niyemeye ngo kugira ngo nemeze abantu ko nyine Gisele mfite imbaraga kumbe ni daimon wari uriho driving wa muntu bamwirukaho bamwirutseho baranamusopa ngo bamwibe bo baribaga ariko njye ntibe ikintu cyo kwiba naracyangaga
bo ubwo ba doke babategeka kwishura uwo muntu kumuvuza n'iryinyo niki uravuga ni turamuka twongeye kongeye hari uva haje kubisa bashizeho n'inkoni baradukubita ngo njye ntabwo bankubise ako bahungu barabakubise bo ngo bazongera badufunge noneho harongera haba ibibazo habaye ibibazo bashaka abantu nyine bigeze gukora madegati bari ya buriya nibo haba ikibazo cy'amadega kuko habaga abantu bafata abantu bakabambura so noneho ndangije ndavuga ni rera aha hantu n'ingomeza kuhaba bizaba ikibazo ndangije njye nyine nisangira umugenzi wanjye Nyamirambo arancumbikira kuko nawe yahoraga mbwira ati Jizeli ibyo birarubamo wowe uri umwe umugyo urisuzuguza wabaye navuze ngo wabaye indagaswi niko yambwiraga noneho ndangije njye Nyamirambo ngiye Nyamirambo nibwo nyine donc yankuye muri bwa buzima bwa fake kurumva ibyo byo gusohoka mu mahoteli hiyubashe nari naraharetse narabaye mu banywa rumogi narabaye wa chip niko navuga mbere yo kuburana wa muzungu ngeze Nyamirambo uramukobwa aramfroma ko yabaga hanze ariko akajyaza aramfroma atangira kumbwira ngo tusubire rero ujye hano hiyubashe atari hariya muri bara banywa rumogi ntuzongere kujyayo then tujye ninge gusohokana hano hiyubashe ko bajye bavuga ko bigoye ku muntu wanyoye urumogi cyane kuba yarureka wowe wakoresheje izimbaraga byari agakungu nge ntago nari bwigurire ngo ngende ndukore nta nubwo nari mbizi gusa baranywaga nanjye nkangu cyangwa nkabagurira nanjye nkasomaho kurucuruza nago narucuruzaga nka kwa kundi abaga mfite abantu donc abakiriya banje you know nk'uwo duhuye nkaba mbizi karunwa kuko burya uwo muhujura mumenya so you know noneho ndangije nkajya ndubashira gutyo kuri commande apana kurucuruza kwa kundi abandi barucuruza yeah so rero mvuye Nyamira uwo mitangutana na wa musaza then ankura muri bwa buzima gabuzima wa mukobwa amaje kwigendera hanze mitampanga kujya kubi musanze abana bakagenda bakabenge nkaza nkatega kuko navuga ngo umusaza nago mbizi ko kuko azamfasha nyabyo uko mbishaka zayenza ntege ningwiza amafaranga ngende nsura abana kuri narashatse n'abakozi babiri wo kubitaho nzaya ntega nzajya nza kwa kane nzajya nzi Kigali kwa kane mu yindi minsi imibyizi isanzwe ngende ndi kumwe n'abana niko nabipanze so rero kuntu naje gukizwa nanjye ariko najyaga ntuvuga ngo ariko ubu imperuka niba bizagenda bite nzarimbuka uziko nta juru nzabona nagiye mu bapfumu n'urumogi ndasambana ibintu byinshi bibi nta juru nzabona ngahora iteka numva ko nta juru nzabona ya na juru nzabona ngo umutima ugushinja gucira urubanza nkatinya kuzabura ubugingo ahubwo se hari ukuntu abakobwa benshi bakora uburaya usanga rimwe na rimwe basamye inda bakazikuramo cyangwa bakabyara abana bakabajugunya ngira ngo ku makuru twirirwa tubyumva tubibona ntabwo byaba byarakubayeho oya ntabwo byigeze bimbaho kuko urumva na wa muzungu yarabishatse ko tubyara biranga njye narihebye numva ko ntazabyara nicyo cyatumye byanga donc byaranze numva nabo bantu nahuraga nabo na kame mu ntago bose ariko bakoresha protection ntago inda yigiraga yemera bakari ne bishatse kuvuga ko utabyara ari nabaganga bambajije ati se hari imiti wigeze ufata yabona po ntirekareka nari wifate nta na rimwe nigeze mbona nsama nge nari narihebye nzi ko ntabyara umva ko guhamya bwanje ni burebure uri kumva so wenda aho hantu uze kuhambaza mpagaruke ubwo reka ngire abakunzi ba Freemax TV kuntu byagenze kugira ngo menye ko mbyara so urumva ko nageze mu ruhengero no ndasarisha cyane ndushaho kuba umusinzi ewana mwe wa hatari kurusha na Kigali agace kose karakumenya sanziranzi usanziranzi uri kumva noneho murumuna wanjye aza kurwara indwara baravuza mu Kinyarwanda biranga murumuna wanjye none aza kwisangira abasenga ageze mu basenga kumbe buri Imana iteza ikibazo ishaka gukuramo igisubizo you know noneho asanze abasenga bakajya bamusengera ariko akababwira ngo ariko mfite mukuru wanjye agira neza afasha abantu ntajya yita ahubwo yita ku bantu afasha impfubyi afasha abakene afasha abababaye bose tafite umutima mwiza ati natwe niyo yadukuye mu miryango idashoboye kutwishyurira twishyurira atari ko munsengere akababwiza ukuri ko ibintu nkora atari ko nimujya kumusengera ntimuzamutera ubwoba mwebwe muzamubwire ko Yesu amukunda akababwira uburyo nteye nta waza andina turapfuye arimbutse donc ariko nubundi n'ubusanzwe niryo boniko muhamagara wabo wakoraga ntago niko nasanze donc bambabwiriza no kubwa abandi ngenda mbona bakira baraza abanyereka urukundo donc arabazana mu rugo
nanga no kubyuka cyo gene na mfite hangover y'inzoga mbyutse baranyakira baranyishimira numvaga ko najya ari imbere yabo bakanyinuba ariko banyereka urukundo urukundo banyeretse rwahise runtera courage yo kumva nakenjoininga barukore ya ubwo ndagenda senze nkajya nsenga ariko mbivanga bigeraho ndanabatizwa mbatizwa ariko nkinywa inzoga nkinywa ukibeta ugahura n'umuntu mva handi mu Kiyovu urumogi nisigara nyuma inyamirambo ariko isigara narayinywaga urumogi naruretse nkiva mu Kiyovu ariko ngeze inyamirambo isigara nkakomeza nyimwe ariko majije kuva nyamirambo ngeze mu Ruhengeri sinongeye kunywa isigara ya isigara nayo senyireka ariko ubwo nkaba muri zayo ni nandamatijwe n'inzoga tsambana you know ndemera njya no muri korali ibyo nkibikora ariko umutima kancira urubanze umutima kancira urubanze korali imana umwuka imana akaza akabona abasambanye bakavuga nk'iyorobeka ngavuga ni ngiye bari kuvuga ngo umuntu umwe imana izabakubita inkoni mu gihe hari akurari tari ngo abantu musambana niki amva kose mwandetse ko nzabivamo ni ngiyewe ndabizi niki ngo abantu mwambara ubusa aho wenda kwambara ijipo ngufi nyandabireka ndubahiriza nambara ibirebire ariko inzoga zirananira najyaga gukubura mu rusengero nkavuga ngo mu izina rya Yesu ko ndi gukubura uru rusengero niko nkubuye ubusinzi ku buzima bwanjye niko nkubuye ubusambanyi ku buzima bwanjye niko nkubuye karande zose nkavuga nkasenga gutyo nkavuga Imana reba ndi gukoropa inzu yawe ndi gukuburiza uko ndi gukura nkoropa ndashaka gukoropa navugaga ubusambanyi inzoga sinzivuga kuko inzoga zari zarananiye zo byarangoye no kuzireka naziretse nyuma ubusambanyi nibwo nabanjije kureka nkakoropa nkavuga ngo by'ubusambanyi ijwi rikambwira kuvuga n'ubusinzi unzoga hohoye hano hari indirimbo bavugaga ngo ya ndivuga ngo ayimana y'ukuri komeza kunyobora ngo nagariyo indi vuga ngo mana uncure umpindure icyuma uhora ukoresha ngo uncure inkamba zimvemo ngo umpindure icyuma none mugenzi wange arambira ngo buri imana ngo hariya baravuze ngo iguhindure icyuma ihora ikoresha igucuri gukuremo inkamba zikurimo ni ubwo byasaba ngo inkuremo n'inzoga inkoresha uko ishaka bagera handi ngo uncure umpindure nkahareka nkaririmba handi kuko ntashaka ko inzoga igiye ntikiragera uri kumva bayitera nkumva barandi stabinze nibagiye ngo niyakangahe ubwo nkaba mu rusengero bigisha nkumva ni Jizere bari kurasa nkumva ni Jizere bari kurasa nkarara mu kabari bugacya nza mu gitondo muri korali nambaye inkweto ndende kuko nikundira inkweto ndende ngahagarara narayinyweye rikeri narayinyweye ibyeri nkavanga nkumva noneho ikizungera kiramfasha imana noneho numbabarira mana nzagushima nkumva ijwi uzabireka kunywa mbabarira mana irya none mbabarira nzazireka buhoro buhoro ariko pastor arambwiye ati ikigare nukireka Jizere bizagufasha kandi ibyo yambwiye nibyo arambwiye ati nimba nkwaga mitsingi nini fata agatonya urakavaho ufate ikirahure pastor rwakubwira atyo yarabizi ko ntahita nzireka nose ubundi ugira ngo ntagoregwa umwana avuka ngahita yuzura ingobyi nosa c'est vrai sibyo burya mugakiza kuko ngiyewe nkange Jizere kuntu nkora nimba mvudukishije nimba nari nigere kuri escalier ya kabiri ugashaka ngo mitegera ku ya gatanu you know nshobora kuvuga ngo nyamara yo mbanza nkinyura no ku ya gatatu nkareba ku ya kane nkareba kuko ntago wowe ndeka mbanze numve escalier ya mbere narayivuyeho ngera ku ya kabiri reka niya gatatu nyumve niya kane nyumve you know noneho nzagera ku ya gatanu kuko nunsimbukisha unyihutisha kongera kugwa gusubira inyuma biroroshe niyo mfasha abantu ngenda mufasha etape par etape you know ya ntago umwana avuka ngahite yuzura ingobyi ibyo ni ukuri ya kubera ko urumva nimba narabaga no muri korali ibyo byose biba bakabwiriza nkumva ni ngiye bari kuvuga mu rusengero rwose umutima wanciraga urubanza ubundi wowe uravuga mwuka wera ni ukora you know yego nataha naryama bya bindi babwirije nkumva ni ngiyewe ariko nyine ngasaba imbaraga ya okay Jizele waje kwisanga ryari noneho wumva muri wowe waramaramaje uvuga uti ubwo ubusambanyi mburetse n'inzoga zambase ndetse wumvaga ko utareka ngo bishoboke ni ryari wafashe icyemezo ukavuga uti noneho byose ndabije mbivuyemo kandi koko ukabishobora eyi nosa byarangoye burya ni ukuri buriya njyewe nkunda abantu kuko njya nanabikora cyane ahubwo njya ndota nkavuga mana ibi ndota rero rwose mbabare njya ndota nagiye ku muhanda kubasanga babandi nasize mu bubari bwa bubari barimo vuga mana ibi byo ntabwo mbishoboye warambwiye ngo nkuvugire kuza kuri social media rwose narabitinyaga donc nkunda mbafashe you know yego ntago njye namubwira ngo urapfuye urarimbutse mubwira urukundo rw'Imana nkamubwira njye none nari ndi mu birenze wowe njye urumva nabayeho n'umutinganyi wowe ntiwaba umutinganyi so urumva revo nari ngezeho mbi ko satani yaranyishe birangi donc nkamugenda mubwira
urarushatse kumbaza ngo uburyo nagiye na imbaraga zaba bya ubwo maramaje ariko wenda utarahagera uranyibukijeho gato ubutinganyi bwo gukoraga gute se ubukoranaga nizo ndaya mwakoranaga ku kazi cyangwa harabandi ku ruhande wari ufite muziranye mwabikoranaga wabwirwaga n'ikikora batinganye ahubwo nari ntaranamenye ibyari byo kwikinisha ko nari mfite umwuka wo kwikinisha kuva mu bwana noneho njyewe n'umugenzi wanjye wari uncumbikiye turikinisha twikinishije arangije noneho arambwira ngo hari ukundi kubera ko urumva nyine yarakumbuye umugabo yari yaragiye korera kure yarakumbuye umugabo ariko na nyuma yagiraga abatipe ku ruhande yarakumbuye umugabo noneho nanjye numvaga ntazi nyine of course satana aba yaguteje urimo yateje umuntu umuriro mbo ariko na kakageso ko kwikinisha arambwira ngo reka nkwereka ibintu dukora barabinyeretse donc turabikoze nge nawo ni ibintu bigoye cyane kubyumva ndetse umuntu anashushanya kumva ntari kubifatisha ngiye kutingana n'uwo mudamu se twumva se mfite isoni zo kubivuga oya ni amateka come on ndumva mfite isoni zo kubivuga ukuntu simbize abandi ukuntu wenda bo babikora ariko yarambwiye ngo anyurire donc duhuza amaguru kamwe duhuza ibitsina byacu turabihuza you know duhuza ibitsina nuko yabinyeretse noneho nanjye ubutaha akaba ari ngiyewe noneho nanjye donc mwe yabaga umugabo uyu munsi undi nawe akeje akabugabo ndimo ariko twavuga sibwo niko twabyita simbizi nuko twe twabikora bakoze mu gihe kingana cy'urwa twabikoze burase ntago naba nibuka kubera ko ntago twamaranye igihe ni uwo wenyine gusa nta wundi nabikoze nawe uwo gusa ntabwo yagukukiyemo ese wumva feelings nk'izo wumva uri kumwe n'umugabo ntabwo nyine byagukukiyemo ngo nkomeze mbikomeze ni nka nyagasani yangiriye neza ntago nigeze mpura n'undi muntu ubinyobwirije kubikora niyo mpamvu nagize amahirwe ahubwo narakomeza nkwikinisha njyewe kandi nkumva ubundi reka nkubwire ikintu cyanyuraga nanyurwaga no kwikinisha n'umugabo niyo twabonanaga sinigera ndangiza sibyo nanyurwaga no kwikinisha urumva kwikinisha cyari ikiyobyabwenge gikomeye cyari cyaranduravinze kigatuma sometimes nkagira feelings ariko kuba wenda urugero narangiza bikanga sokora ko wenda ndabibwira ndimo ndabwira abakurikiye Afrimax kuko hari abantu benshi byagiye bifasha bakambwirana n'abasengere mu nyuma akambwira ngo bya bindi byarashijejije kubera gukomeza mbasengera ndajeva kumbizi ko bwa buhamya ntagomba kubuhisha ngomba kubivuga kugira ngo birokore abantu kuko niyo mpamvu Imana yambwiye ngo haguruka ugende umvugire so donc na sentiment narazigiraga sibyo ariko kurangiza bikaba ikibazo bikaba gusaba ngo ngende ikinishe koko hari n'abantu twakundanaga ugasanga barababaye kubera ko nkamubesha ngo ya nishimye narangije kandi byahehe harimo n'uwamfataga akabona ko mbesha kubera ko byari byarangize kronike nkumva ntikinishije ntabwo byaba bishimishije naho yanshimisha gute nkumva ngiye biranshimisha ariko nikinishije yego tugaruke muri ka gakiza winjiyemo ndani gute ubifashijwemo nande kugeza ukuntu byabaye too much donke ku buryo nabivuyemo byari bigezeho biba too much kuko muri kwa kugira kwikinisha byanzaniye ikibazo cyo kubabara mu nda noneho nsambana nkiri na mutonya kwikinisha nibyo nabanje mbere yo gusambana donke binzanira ikibazo ndwara ama infection mu nda urumva nahuye n'umuntu afite ama infection arananyanduza mu nda arangije aragenda arakura azana ibintu bibi cyane kwivuza se umuntu ibyo arabitekereza binuka nivujije ari uko nkuye na wa muzungu ariko na mbere nagiyeyo bimeze nabi bantera n'inshinge banteye inshinge ebyiri ziryana icyo genda byibuka mbabaranza n'ibintu nsohora ibintu mbona no mumenyeye na wa muzungu nkajya nkomeza nkivuza nkazenguruka mu makirinike mu bajenikoro muzungu yarabibonye ko ufite ubwo burwayi yanambwiraga ko mbabara mu nda ariko ntumubwire ngo werure amenye ko wenda atakubazaho byinshi majije gukizwa neza nibwo namubwiwe ubu buzima bwanjye mvuga ukuntu imana igira neza arangije ntiyandakarira ahubwo ashimishwa n'uko mbivuyemo mubwira n'ukuntu n'uriye indege nkajya kumuca inyuma nzi ko andakarira
byose ndamwaturira ahubwo akajya agenda avuga ngo Gisele she's a new born again ngo she's not like before ngo she's a good Christian you know akagenda ntangira ubuhamya mu bashuti be akavuga ngo she's a good ngo before she was a bad girl but now she's a good girl so akishima bikamushimisha cyane yeah ni imana yangiriye ibambe yari kunjugunya kanigendera ariko imana niyo yamufatiye ubuhamya ni burebure cyane arahantu nta gusobanuriye ntasobanuriye abakurikiye kugira urumva nyine urumva ko byari majije kuba too much noneho nari nusa nari ngeze aho nurira moto moto urabona ko ndi moto yiceka moto yamara kwiceka nkababara moto yakiceka nkababara navandi none ko nabaga nambaye n'inkweto ndende ndavuga Gisele kweri ngeze aho donc nambara urukweto nagenda inkweto nayo ubwayo ikambabaza bigasaba ngo nambara inkweto ngufinya kandi numva inkweto ngufinya ntazambara kuko narazangaga noneho moto yakiceka nkababara cyane noneho nari mfite utwana dutonya kuko nageze ongeza abana 33 nari mfite utwanya dutonya tonya naza bakabanyita mam dog bakavuga mam dog bakaza kumara mam dog yambi noneho baza udutonya bakankora hano mu nda aha nkababara noneho nza kubabwira ni ariko kiyumanganya ya nkavuga noneho ubutaha muzajya muza mu mukono kubera kubabara umvaho nari ngeze nigeze kurira ndi recordinga mu cyumba ku gitanda cyanjye ndavuga ngo wa gitanda uza amabanga yanjye ndi recordinga ndarira mu kinyarwanda ngo umugabo nzashaka nzamubwira ibyago nagize nzamwubaha nkanyuva ndira mvuga nzamwubaha nzamufata neza imana nungize ukankiza mu nda nzamufata neza nzamwona ijwi rirambwira ngo nese nushaka kumva icyongereza ndangije ndarira ni recordinga mu cyongereza mvuga ngo nge nzamwubaha imana nungirira neza ndimo ndahiga imihigo ni wankura muri ubu buzima donc bwo kurwaragurika so urumva noneho byari bigeze aho bibaye too much aho ntiyari amatakira ngo ikubera ko wumva kugeza ahakomeye oya he noneho bigeze aho njya kwa muganga ngiye kwa muganga bantera inshinge bantera amaserumo bama imiti biranga ndagomeza ndaribwa kugeza aho kwihindukiza igitanda byangaga ngahamagara abana bakaza bakampindukiza urumva kubabara cyane mbo ndangije ndakira nyize ndakomeza mu nzoga noneho nagezeho urumva nari umukobwa uri class musanzi abantu banyemera ndi classe mu plante mare mare nkweto ndende banyita ngo nimba ari Shakira Beyonce noneho Beyonce nakundaga kubyina amatekino cyane kandi nambaye inkweto ndende urumva musanzi 2008 sibyo bakabona umukobwa wambaye inkweto ndende ubyina nkakunda kubyina tekino salisa kandi bisaba ngo ubyine rwose nk'uko byatari nazibyinaga ngo ubyina nk'abazungu si twakubyinisha ibana nk'ibyina nk'ikraga nk'amagazi kukaguruka kandi urukweto rurerure kavuga ariko wa mana we urinda ibigoryi byawe rewe uko numva ndi mu bugoryi iri kukandinda sini kubitazi kumakaro so urumva abantu baranyemeraga mfite amafaranga afata uyu n'umukobwa ufite amafaranga afite umugabo w'umuzungu nyuma rero sasa imana tika nkwereke si wanze guhinduka nagezeho noneho nsaba umukobwa mugenzi wanjye yajyaga nyigisha gusaba abantu amafaranga yadushiranye kandi mbona aho hantu ufite fakture ntarayishura rimwe nsaba umuntu kandi yaranyuhaga yarananterese ndamwanga ndiyemera nkuva ngiye wana ntabwo ngiye abantu bamenyera musanze sinzayiteza nzajya guteretana i Kigali nishakira abazungu baza bantereta sigeho niyo yamakashi sinshaka kugira ngo naziraburize ahantu byageze rero najyaga mbwiriza kurumva ko nabaga mu rusengero najyaga mbwiriza kuri WhatsApp umuntu umwe arambwira ngo kumbe nari nzi ko wakijijwe wowe nyine nakijijwe byabo indi ariko inzoga se nayikijijwe uje rirambwira ngo Gisele ntago uvuga butumwa ryawe rizigera rigira agaciro uri kubwiriza abantu ndende mugasuhurira mu kabari uri kumwe undi muntu araneleta ndamwangira arangije azasanga ndi kubyinana n'umutipe ariko icyo gihe ubusambanye nari narabuhagaritse ati kumbe warambeshe ngo urakijijwe none se ubu ngubu simbibonye wangiye iki ko dukundana ijwi rirambwira ngo ntago ku cyapa handitseho yuko udasambana ibyo uri gukora byonyine bizagusubiza mu busambanye inzoga biroroshye kugusubiza mu busambanye uriya mutipe muri kubyinana wenda wamuteye feelings so nubwo we bitagufasheho mbo ndangije nsaba umuntu nimye niyemeyeho ko njye mfite amafaranga arangije arambwira ngo shana nta mafaranga mfite numva ndamwaye ndavuga uyu mukobwa atangiye gutuma mba nyakatsi ndamuvuyeho ntangira kujya mbona ijwi riko rikambwira umve burya abahanuzi nubwo baza imana ya yabanje kumbwira nkajya ndota nabaye umusazi nambaye ibirenge muri Musanze ijwi rikambwira mu nzozi ngo ngiye kuba umusazi nambara ubusa ku muhanda you know ngiye gusara ngiye kuba kabarore you know satana agiye kungaraguza agati nkarota inzozi mbi nkabona kuri Imana iri kunshaka ya ngiye gupfa ibintu byinshi cyane
ya bakambira ngo Imana yakurinze impanuka rugiye gupfa bakambira gutyo kandi nanje nanarose kavuga Imana iranshaka Gisele ni nkizwe so rero kuntu naje nari maje kuba kabarore bwa bu class na bwa bu VIP bwari butangiye kugabanuka ndavuga Gisele ni ntaguruka ngo niyubahe bya bindi byo gusara no kuba kabarora abantu bose bakambona none none bya bindi niyubahaga byari byaravuyeho umuntu asigantereta wese nkemera so urumva kuko inarabanje ndota ngo wowe Gisele ugiye kuba nk'agatebuka yorivu buri wese agiye kujya gutereta wemere uwambaye bodaboda uwambaye birenge guterete n'abasazi baguterete wemere ndavuga ni nuko ngiye kuba ntegerezwa kuva muri bino bintu so noneho urumva nari ngezeho gusabirizwa inzoga kandi ntarasabaga n'ari umugore wigurira you know ngurira abantu nka spending 100,000 birenga muri kabare ndaje vuga ngo hello ndangije ndavuga ngo reka noneho bireke ndabireka ariko mbireka ariko uburwayi bw'amajije kuba too much kuko twagiye gusengera ahantu mu rumuna wanje Imana iraza irafuwa cyane navuga ngo Gisele aho kugira ngo uhombe nzaguhombya biriya byose wishingikirije umuntu umwe arambira ngo urazaho kugira ngo Imana iguhombe yakemerika guca n'amaguru ukagendera mu kagara ariko ukayikorera mu kagara nti I surrender to you God byose ndabivuyemo n'inzoga nayo nashize mu rugo ngira abantu bari bari gukora exetani nimwimwere mwe muranywa n'ubundi muri gukora nakishijwe nyijijwe ntashuzi ko byagenze bura ndimo ndabwira abantu bari mu rugendo rwo kuvuga ngo ni gute umuntu ashobora kuva kure etapa ajya kwindi mu buryo bw'agakiza navuye ku musozi niyemeje kuvuga ngo ndakijijwe ngeze umusanze umutipe ati yajyaga ntereta ngira wowe turabajamawana nta bintu byo kuryamana ati jize yambara za high heels zawe wambare class nyine n'umuzungu kazi uze ngusoka nange kukugurira ve Ubuse ngende ko Imana yambwiye ko izanca amaguru ngende cyangwa ndambara ndagenda ariko ngende ijwi riri kumbwira rya jwi ryambwiriye mu buvumo ikanyarira ngezeyo mbona abatipe beza wasengera ikanyarira yana ngiye kenshi cyane mbona abatipe beza ni aba batipe iyo mbabona cyagiye mbere yuko mfata icyemezo kukimbabonye ubuntu buse nemere niba nkunda dupange ntabwo ubwo ari kuvuga ku mafaranga just kwikundanira gutyo gusa you know aye niko mbona satan urumva yesenyereka abatipe bose bari kuri kontwari kwari beza ariko ijwi rigakomeza rimbwira Gisele ubuke ko Imana yavuze ngo kuguhomba yaguhombye yaguca n'amaguru ndaje va nti wine iri bubi yanyu nago byahise byemera nabwo kubera cya kigare pastor mbujije simbyumvi simbyubahirize nyuma naziretse tariki 5 z'ukwezi kwa 9 ubusambanye nabuhagaritse 25 z'ukwa 3 2015 inzoga nzireka tariki 5 z'ukwezi kwa 9 mvuye kwitingaje Uguzi kuno kuzireka navuze nafashe icyemezo cyo kureka ibigare binjyana muri ibyo bintu yamba njyenyine mba mbimuhira nkajya njya ku rusengero nuko nguko byagiye bimfasha okay tugaruke kuri uwo mugabo w'umuzungu byarangiye gato excuse hari ahantu koko turimo turafasha abakunzi bacu abakunzi ba Freemax yibno murumuna wanje yarasenze nanone Imana iramubwira ngo Gisele nta gukuba ko kuwiteka kwananiwe kugukiza ubwo burwayi ufite Imana irambwiye ngo nukuri bishimwa mu bigaho Imana izagukiza Imana niza gukiza nta muganga n'abavuzi ba gakondo nabagiyemo harimo nabo nagiyemo bashaka kumfata ku ngufu you know mapfumo bashaka kumfata ku ngufu ndataka mvuze induru ndasohoka nirukanka hari nundi nagiye ya imiti yaranambira ngo nambara ubusa ngo ndena nsiga imiti muri sexy nabwo biranga yindi ngo nyimwe nabwo biranga hari nundi wampa imiti ndaruka nenda gupfa urumva nenda gupfa ndataka ndavuga mana mbabarira njya mu donke mu kizungu nabwo biranga dupanga kunjyana iburayi nabwo biranga muri Kenya nabwo biranga Imana iravuga ngo wowe nukuri bishimwa mu bigawa nzagukiza ndavuga ibintu muri umunanje ambwira kumbwiza ukuri cyangwa birya muri umuna wanje yavuze koko majije kujya ku murongo neza mpagaze n'imbere ya korali ndatura amazi niyo baje barayasengera we n'undi mu mama barayasengera ko bayasengeye ngiye gupfa noneho byabaye tuma cari gusoka ibintu uziko nagiye kwa kanimba ndibikora vuga ngo harimo n'umutezi n'uzi umutezi noneho noneho umutezi wo wajute ibi ni biki koko bino bi infection mirakura bikabyara imitezi kuko naribwa cyane byahatari nkavuna siko umutipe turyamana watawutaka none ngiye na ukwicanye niwe yawunteye simbizi ndabyibaza biranshobera naho kumbe ni infection zari zararenganye zararenze donc mita mfata icyemezo gutyo wayo mazi basengeye niyo yankijije agenda sohora ibintu ariko nkababara cyane byahatari uko bisohoka nkababara nkarushaho kuribwa cyane ariko ya
ako kanari shaka kugafashisha aba wa mugani nitwari twageze ku buryo waje gukira ubwo burwayi hanyuma wa muzungu narabanye wa muzungu rero mwakomeje kurera abana bimeze bite majije kugera muri zone yarambiye ngo ngo kandi Jose ngo nimba Jesus atabikunda ko dukomeza kubonana ngo tubireke naje mvuga hoya nta kibazo Jesus arabizi ko uri umugabo wanje noneho Jesus ninde yes yes hasigaye hariho abantu bitwa ba Jesus bwo yes niwe yavugaga excuse noneho arangije mu nyuma bwa burwayi bumaje kuba too much aravuga ngo tubihagarike kubera ko urababara ngo none you make it sexy feel pain yo urumva ko narababaraga hari n'abantu banyimaga amafaranga kubera ko nabakore ibyo bashaka kubera kubabara you know kubera kubabara hari no muzungu nigeze kumucira ico giye tugikundana nigeze kumuca inyuma muci inyuma undi muzungu arambira ngo jizere shize good girl ngo but ngo she's so painful when she makes sex amvara bimwibwira ngo jizere ngo numwana mwiza nta mico mibagira nk'iyabandi bakobwa ariko ikibazo cye ni kimwe nga feeling a pain yakora imibona arababara ra muzungu arambira jizere kuki wahuye n'uriya muntu warambiye ko wabivuyemo nambwa aho ya rwose nabyo nakoze ngo yabwiwe n'iki kubabara ico kibi kimenyetso cyo kumfata ndabisibanganya ndijijisha ariko mu nyuma za kumbwira ngo nari mbizi ko wabikoze ngo kuko yambiye ko ngubabara yambiye ibya mitanda byumva arambabara aranyihorera so rero abana urumva ko nakomeje byahise bihagarira aho ngaho nababa kubera ububabare aramenyera turakomeza tubana nk'umuntu ukijijwe nyine ndabindi arabireka aravuga ati nanjye ubu ngubu ndakuze ikintu nishakira nimara kugera aho ntagishoboye gukora nzisubirira iwacu njye kuba mu rusengero ariho nzasazira ngo isaha yo kumpamagara Imana izansange mu rusengero turi kugenda tugana ku musozo hari byinshi cyane ushobora kubwira abakurikiye ya Femax TV muri aka kanya ikibazo ni igihe Gisele wanyuze mu madega menshi cyane wakoze bibi byinshi niki ujya wumva wakoze ku buryo nawe wumva yongeye kugitekerezaho kigukozeho cyane muri byinshi bibi wakoze muri byinshi bibi hariya namwe yirumugi nkajya nkora mabi arenze ayo nakoraga you know umuntu wancumbikiye bura wambwirije ugitangira hari ahantu bavuze ngo kubabarira umuntu wancumbikiye wa muntu wanyakiriye mbabaye ndushye nigeze kumugirira nigeze gushaka kumugirira nabi gufata ifoto ye ngo ngende byane mu bapfumu ngo mukasirize ngo ndee nazagaruke muri Afrika sufuri ubwo ngo muzizi iki kuko agiye atampaye amayero kunsiga msigiye amafaranga kandi umuzungu nayo naramubonye yaranyishuriye inzi Musanze you know mfite nakandi kageto ko kuzajya nduhukiramo naje Kigali ngo kubera ko ansize atagize ikintu amarira kandi naramurereye umwana naramufashije naramugiriye neza ngo ndumva ngo nge kubera nibintu numva abantu bambwira abantu burya kumva amagambo y'abantu sibyo ukuntu bambwiye ngo yavuze ndavuga ntago yanchimiye se ariko burya satana abashaka ikintu kugira ngo gukoreshe nyine akaba yanabwira abantu akaba yakoresha abantu kugira ngo bagusopanye n'umuntu donc ubigikoresho cyo noneho ndanjije bane he ni foto yenge kwifata noneho nyijyane noneho hagaruke muri Afrika ijwi rirambwira jizere ni wibesha ugakora birabintu uyu muntu yarakwakiriye warabaye imbobo agushira ku murongo akugaburira amazi y'ubuntu umuzamu utishura nzi utishura muri rutishura ibyo kurya utishura arakugaburira na kwambika jizere nuramukuke mu kiyo umuntu yakubwiye ubuhamya bwe ushaka kagaruka muri Afrika gukubita ikabikumarira iki nuhe mukiri umuntu Imana izaguhana kandi bizakugaruka nabe najya kubikora nkumva iryo jwi naje vako kuba umuntu nawe muhemukiri iki areka mwihorere ibyo yakoze ariko cyane cyane ibyo yakoze sinabirebaga kandi urumva ikintu yangiriye neza vraiment you know kwa kundi kutanyurwa nanone ahandi nari ngiye gufungira visa y'umwana yo kugira ngo atagenda kugira ngo ngenze Kigali mbe mu nzu nziza tena ni Musanze mbe mu nzu nziza singe kuba mu kageto noneho nimara kubona umusaza n'uwundi mutipe nari mfite ku ruhande w'umuzungu nawe nitwa dushaka gukora mariage ko navanu uyu n'umusaza ariko wakikundana n'umutipe ukiri mutonya noneho ndavuga abo bazungu babiri nimbona batampaye amahirwe y'ukuba mu buzima nshaka nimbona bampaye amahirwe kuba mu buzima nshaka nzarekura uyu mwana visa ye iboneke yigendere kuko ubwo urumva nzaba mfite ubushobozi bwo kuba nakodishinzi nziza ebyiri ibyo bintu byo gukunda iby'isiraha ibyo bintu nakoze narabyicuje navuga kubera ikintu ngiye gukora biriya bintu you know warabibabwiye barakubabariye ya naramusabye imbabazi nanamusabye imbabazi ntarakizwa ni byiza cyane Gisele kugeza ubu
wageze utubwira ko icyo gihe utabyaraga ko no kwa muganga babikubwiye nyuma yaho waba warigeze ugerageza ngo umenye kujya ubyara noneho oya kwa muganga icyo bambajije ati nigeze mu imiti akaba ari inteza ibyo bibazo mu nda eh ndangije ndababwira ho ya ntabwo nigeze mu imiti kubera ko ngewe ntago niyumvaga ko nabyara ngo kubera ikise nyine kubera nangaga kuvuga ibyanjye nari ntarabuhuka kuvuga numvaga ko nyine ntabyara nta miti nigeze ngo niko narabyeseye none se ufite umugabo hoya nagize boyfriend ya aha none namenye ko mbyara rero naho bancishije mu maiko ecography barandebera nimba ari amahormone sinzi nibindi bambwiye ngo nibizima yego naje navuga uziko ya mana yambwiye ngo ninkuri bishimwa mu bigawa izankiza donc ngewe nemera ko ntari bubyare ahubwo imana akora ko yashatse kuzampa umugisha niyo yagira zibura nkuko yaziwinda ya ana okay ya yaragiye zibura yanda kugeza ubu ntabwo wageze ugerageza ngo umenye niba mbese kugeza ubu Giselle nta mwana afite kuva imana yabimbwira yabimbwiye majije gukizwa ahubwo eh ahubwo nge nkarota nabikoze rimwe gusa ngahita nsama uburiteguye kuzabikora ugasama nabirose kenshi cyane n'abasenga bakabimbwira ati uri beshe gatonya wa mukobwa urahura n'ikibazo cyo gutwarira Giselle hari umusore uri kukureba kuri Afrimax TV muri aka kanya akakwikundira nibake cyane banyuze mu mateka nka yo wanyuzemo bashobora kwatura bakabibwira imbaga bakabivugira kuri television bakabivugira kuri Afrimax none arumva kwikundira Giselle yiteguye kushinga urugo cyangwa hari uwamaze kubimusaba ku buryo ubu ngubu mu minsi iri imbere ndetse twabona dutumiye nawe ariko yanditeguye kuba ku rugo of course ndabyiteguye you know nta mfiance mfite yego ariko uramushaka yandamushaka ufite gahunda eh ariko ko manzi ziziko akigurirwa Nizere ko bajene mukurikiye Afrimax TV muri kubyumva. Ashaka kwaza ngo kubera icyo komanze wese. Yesu aravuga ngo abarushe n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Ngo mukomange muzakingurirwa. Musabe muzahabwa. You know, hari umuntu ushobora kuza saba kandi ubusabe bwe butaremerwa. Sibyo? Ese kuki ukomanze wese atari uko akingurirwa? Hari ushobora kuza komanga afite ibyo yishakira ariko nyamara muri watararushye pe. Sibyo? Uwo muntu ntago. Uzabamenya gute uzabahitamo gute? Eh Imana kubera ahantu yagiye imvana. Ifite ubwenge bwinshi cyane dushobora gupanga tugapanga Imana ikabona ko atari byigati muvana hakagenda okay Giselle kugeza ubu yagiye kwa muganga nta burwayi na bumwe afite mu mubiri we ya nta sida nta burwayi mu nda byose Imana yarabikuyeho sida yo nifimye inshuro nk'icumi na zibiri ngira ngo yego kuko ntago nabyemeraga kuva icyo gihe kugeza ubu nk'umuntu wigeze akora uburaya Giselle uheruka gukora sexe bwa nyuma ryari tariki 14 ndibaza 14 z'ukwezi kwa gatatu 2015 kuko uwo twakundanaga narambwiye ngo ndumva nshaka nafashe ibyumweru bibiri narambwiye ngo ndumva nshaka kuba njyenyine kugira ngo mbashe gukorera Imana ndumva nshaka gukorera Imana aranabira namubabaza noneho ngira ngo urumva ko nafashe ibyumweru bibiri tariki 25 z'ukwa gatatu abari bwo 2015 abari bwo mvuga ngo ndacrossinze noneho okay. Ya, kuno byamfashije uraze. Na naramubwiye tureke communication. Ya, kumamagara kuko byatuma mumbwirira. Okay. Inzoga yari yarakubase byageze aho urayireka akayoga aheruka kugasomaho bwa nyuma ryari. Tariki 5 z'ukwa 9 2015. Icyo gihe. Okay. Hari abantu babiri ngiye kukubwira. Urambwira wo Giselle aho uhagaze. Hari abakristo benshi batari imfura. Hari n'imfura nyinshi zitara abakristo muri iyo miryango yombi wumva wahitamo kuba muwe muryango hari abakristo batari imfura hari abakristo benshi batari imfura hakaba n'imfura nyinshi zitara abakristo hakaba n'imfura nyinshi zitara abakristo yego ayo nasa waje kibazo rero imfura nyinshi zitara abakristo none se ubwo ngubwo kuko ko natangiye kuba imfura ntarakizwa yewe sinzi ko nibura nabigusubiza kuri Giselle habanza ubukristo cyangwa habanza ubupfura habanjije ubupfura ko natangiye kugira neza ntanakijijwe okay hanyuma muri abo bantu bombi cyangwa muri iyo miryango ibiri reka ngusobanurire ho gato oya navuze ngo hari abakristo benshi batari imfura sinzi niba byumvikana niba abakristo nyine nk'uko wabivugaga ukagenda muri korali tukabona hari imbere rwose mwagiye mu mwuka mukaririmba neza amajwi agororotse nka Rusofero
ariko ukavujya kwinywera inzoga yawe cyangwa ujya ku cyangwa utafasha nubabaye cyangwa bibira neshiraga mu isakoshi nkinywera aha hakaba n'imvura idashobora gukora igendera ku ndangagaciro z'abanyarwanda z'umuntu muzima ariko atari umukristo atanagera mu rusengero atanageramo ariko ari imvura yigendera gusa abo bantu bombi kuri Gisele wumva wabana nubuhe none se inosare kankubwire kubera ko kuvuga ngo uri imfura ariko imfura itari kuba imfura utari umukristo you know ni byiza kuko hahandi imana yiti gufata ikareba ineza ya ufite ikayikura muri wa mwiji muri mikawuzana mu mucyo ya waba imfura itari umukristo kuko bwa bupfura butari ubukristo imana igi bufata ikabukurura kuko nanjye yankuruye ikanyegereza naba imfura itari umukristo cyangwa ikaba yabukurika bujyana mu busilamu ikaba yabukurika bujyana mu busilamu kuko tuzihara abasilamu yo aho ishaka hindu abagira gute abarasta irabukurura yikabujyana aho yo ishaka yo bwite ya kubera ko kuba ikindi kintu ntinya kuba umukristo utari imfura andabitinya kuko uri kwica ibintu uzi reka mbihinduremo gatoya ari ubukristo n'ubupfura niki gifite uburemere ubukristo n'ubupfura nicyo kuri wowe niki gifite uburemere ubundi nasa ubukristo uzi cyaricyo ubukristo nya ubukristo ubukristo ni umuco none reka manze nkubwira akantu ubusu reba hari kamute nkubwira akantu hari umuntu warebye testimony yanjye ubuhamya bwanjye arangije arambwira ngo se ngo mbona ngo uri mwiza ngo ntago ngo ushobora kuba warasubiye inyuma ngo ubwo bwiza satana akaba yara ari kubukoresha ndaje navuga nese ubundi nkubwiye yego atari yego canke wo yatari woya ndaje navuga ariko kubera iki abantu bumva ko abantu basirimutse basobanutse bayeza usibye ko abantu burya bose ni beza nuko twebwe abantu twebwe tubyishiriraho kuko twaremwe mu ishusho y'Imana kubera iki bashobora kwibaza ngo umukobwa mwiza kuko abantu mbira ngo narakijijwe ngo uracyari nini gore nuri nakuru none se abarukore bagenda bacicitse none ngavuga kubera iki abantu tubyumva gute umukristo ni wa muntu bamufata nk'umuntu ugaragara gute kuko ubu urumbwiye iby'ubukristo nshaka kukubwira akantu kamwe nuko muri definisiyo y'abakristo ariko bisaba nyine kubaho witwararika abenshi niko babyumva njyewe ndi kuru nyejizere ndi kuru nkunda kwiganira hano ngo nawe niyo misatsi ku mutwe n'amaherena ati aragaragara aracyari indaya rwose ni iki tutabona koko hari ababibona gutyo sawa none rero mpamvu ngiye kukubwira kari akantu ubundi reka nkubwire umukwe iyo agiye kuza umukwe ntago azahera dusipoze Kicukiro sibyo cyangwa se azahera umukwe ashobora kuza agabanza guhera kuri background yanjye iwacu i Karongi sibyo akagenda akabaza koko ibyo bintu akumva barabizi barabimuhamiriza sibyo noneho umukwe ikintu azaza ntago azajya muri Zion Temple ajye kubaza ubuzima bwa Gisele umukwe azahera muri karitsiye ntuyemo mu baturanyi banjye nagira amahirwe azabona abana n'abakecuru boho noneho nabandi ariko basanzwe narangiza yinjire mu bo tubana suri kumva ko ari gushaka kumenya Gisele namara kuva muri karitsiye ntuyemo no mu rugo iwanjye abone kujya muri Zion Zion ikintu bazambwira zambwira ati Gisele wenda gusenga ku cyumweru rigiye bijya bimutera ubute agasenga mu mibyizi gusa turamuzi ko akunda Imana atera haleluya akunda kubyina mu rusengero wenda agakererwaho gakeye yuzuye ko ubu nisubiyeho ntazongera urumva ibyo ari byo bamubwira ariko umukwe azaza ashaka Gisele wanyawe umukwe arebe ko Gisele akwiriye kuba umugeni you know na Kristo rero azaza ashaka wa muntu ubu Kristo bwanjye njyewe bwanjye mbere na mbere yera muri karitsiye no mu rugo mu bana tubana ahandi ubukristo bwa bubonera kuko njyewe njye mfite uko nahamagawe you know nahamagawe mvuye mu rumugi mu busambanyi mu butinganyi yego nta kibazo hanyuma jize nuza kunkundira ukansubiza kimwe gusa ubukristo n'ubupfura niki kiremereye kuri Gisele niki wumva ushyira imbere nicyo nari ngiye kuvuga ijambo kamwe ndende ngahita nkubwira sibyo noneho sumva ko wa mukwe yagiye aho ngaho wa mukwe mu mutima hano bariya bumuhira bashobora kumubwira kugira ngo wenda Gisele atabura you know atabura umugisha cyangwa muri karitsiye kora ko ntabagaburiye abana bankunda abakecuru bankunda ariko umukwe hano mu mutima wanjye niho azareba you know umukwe niho azareba ashobora kwibaza ati se umukwe ni umukwe azareba mu mutima gute imana igitanga guhishurirwa ubu wenda nshobora kukubera fiance yego urangiza ukarota ibintu bibi kuri njye ukaba ati kare aho niwo umukwe azareba mu mutima wawe kandi uri umukristo akareba ubwo bukristo bwawe
wa musilamu we nareba mu mutima we azabona mu iki, wa muhindu azamubona mu iki, wa murasta azamubona mu iki, wa muki azamubona mu iki? Aho ntiwaba ushaka kuvuga ko azareba ku Bukristo kubera ko witwa kuri umukristo cyangwa ko azita kuba Kristo gusa, ukaba ubivuga nka babandi ngo twebwe ubwoko bwatoranyijwe. Oya, nagaruka nguko mbivuga. Kristo ijambo ry'Imana ravuga ngo nkunda bankunda kandi abancakana umwete nibo bazambona. Yo no ngo kuko ubukire n'icubero n'ubutunzi bwa byose biri iwanjye. Nkunda bankunda. Dukundisha iki Imana? Umukristo n'umuntu ashobora kujya hariya akabesha ngo n'umukristo atari umukristo. Ntabwo icyo ngicyo ari cy'Imana izareba mu mutima imirimo myiza. Imirimo myiza na za mbuto wera muri karitsiye no mu rugo tena no muri eglise. Erega eglise ntabwo ariho tugaragarira ubukristo. Ibyo ngibyo ni ubupfura. Iyo mirimo myiza ni iki byose? Ni ubupfura cyangwa ni ubukristo? Ubupfura. Donc iyo mirimo myiza ni ubupfura bukoreshwa nande, kandi ubwo bupfura kugira ngo ubugire cyane cyane ni mwuka wera w'Imana ubu gukoreramo imbere kandi ukamwumvira, kuko ushobora Imana ishobora gushaka kuba imfura ariko warangiza ntumvire. Ubwo bupfura buvana n'uburyo uko uri connecte n'umwuka w'Imana ukuyobora. Yego, uwo mwuka w'Imana uturuka mu bukristo. Aturuka mu Kristo no mufasha twasigiwe. Turagushimiye cyane Gisele. Turi kugana ku musozo ariko hari ibyo ntasobanuriye abantu kubera amagambo make cyane tugana ku musozo. Wenda uburyo bwo abantu basigaye wenda uburyo bingora uko nsigaye meze nyuma yo gutanga ubuhamya. Yego. Niho nashaka n'ubundi kuganisha. Nyuma y'ibyo byose byakubayeho ubu ngubu Gisele ni muntu ki? Abayeho gute? Gisele uburyo mbayeho mbayeho ndashima Imana. Yego, wenda ku bwanjye nifuzaga kugira icyo nakora ariko ntabwo byari byakunda. Nifuzaga kubaho ndi umunkora nkakora ariko nikora ku giti cyanjye kugira ngo mbone uko nkora n'umurimo w'Imana, kuko bimbyiganiramo kugira ngo ngende mvuge neza Imana yangiriye. Ko ntabwo wari gukorera umuntu umbwire ngo urafunze akazi ugiye aha kwikorera nibyo nifuza. Byari bube ariko birangije birahinduka kubera na corona, ariko bizakunda kubera Imana ndizeye. So ngerageza guhura na babandi bamwe mu bo twabanaga muri bwa buzima nkabafasha nkabasura nkabasengera. Babana bo uracyabafasha? Yego, ariko ntabwo bakiri bose kubera ubushobozi. Ntabwo bakiri bose. Gisele, turagira ngo utange n'ubutumwa kuri babandi bagikora cyangwa bakiri mu buzima nk'ubwo wanyuzemo. Wowe wagize amahirwe wabuvuyemo, hari abandi bakiburimo, gira ikintu babwira kuri Afrimax TV muri aka kanya. Baba bakiburimo? Yego, bagikora uburaya, bakinywa amatabi, bakira abasinzi, biyandarika mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Biyandarika mu buryo bumwe? Yego, mbese babayeho mu buzima bubi nk'ubwo umaze kutubwira wowe wanyuzemo? Kandi akaba yifuza kuvamo, kugirirwa neza, you know. So rero nta kindi kintu cyabimuvanamo. Hari nkunda kuvuga mu ijambo ry'Imana, dore hano mu Yesaya 54 haravuga, kandi nkunda kurikoresha, kandi haravuga ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe. Simarangije ubwo ngiye kuri 14 ngo uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure kuko utazatinya, uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera, ahari bazaterana ariko si ibyo uzaba bateranije. Abazagukoraniraho uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe wazize. Dore n'ibyo uri mu mucuzi uvugutira umuriro w'amakara akuramo icyuma akoresha umurimo we. Kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura, ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Amena. So urumva ko arifuza kuntu yava muri buri buzima. Yego. You know? N'ubundi bwa buzima hari ukuntu ubuvamo ngo uzakomezwa no gukiranuka. Ashobora ati gukiranuka se gute? Erega n'akazi keza iyo umuntu akaguhaye ukabinyangamugayo uba ukiranutse, you know? Yego. Iyo ubaye inyangamugayo ku giti cyawe ukaba n'inyangamugayo ku giti cy'abandi uba ukiranutse, uba ubaye imfura, si byo? So rero hari uwifuza ati n'urusi ubu buzima nabuvamo gute ko nkora ibintu byanjye bigafeyiringa ntibigire success, ndagerageza gukora ibyo nkoze n'ubundi n'aya mafaranga bavana muri buriya buzima ntabwo azigera agira icyo abamarira kuko ntacyamara. Inama namugira harahashobora kuva ati nose nanjye reka mbibemo wenda nzabivamo nk'uko Gisele yabivuyemo. Gisele yabivuyemo nawe byari bigeze kure. Njyewe ndi njyewe nawe niwe. Ejo ashobora gukubitwa n'imodoka akaba arapfuye ararimbutse.
nta bugingo njye hanina kenshi natinyaga kubura ubugingo nubwo najyandaga mu bapfumu natinyaga kubura ubugingo ya ikintu cyo kubura ubugingo ijuru okay jize turagushimiye cyane ku mwanya waduhaye ubuhamya ni burebure cyane n'ubutatuza gusura wongere ubwira abantu kuko hari benshi cyane bakibaswe n'imico mibi cyangwa se bakibaye mu buzima bubi ariko kenshi na kenshi aribo babigizemo uruhare badafata umwanya wagiye ngo bikontrole bibisure bisuzume bikubita gashyi bavi buzima bagaruka ibuntu hari umuntu ushobora kugukenera ugire inama wamugira ku ruhande cyangwa se mu buryo bw'umwihariko ushobora gutanga nimero ya telefone gatonya ari kije kuvugaho urabona hari yari ya jambo inama nagira umuntu urabona hari yari ya jambo rivuze ngo uzakomezwa no gukiranuka agahato kazabakure ubite ubwoba uzabakure ibite ubwoba ahari bazaterana satana ajya aterana kugirira umuntu umugambi mubi sibyo nta umuntu ntago ijambo ry'Imana rivuze ngo azakomezwa n'amafaranga azakomezwa nuko ari mwiza azakomezwa n'ubutunzi ahubwo gukiranuka niko kuzakomeza umuntu hari umuntu wibaza ngo ubu buzima ndimo nabuvamo gute you know so njye niyo nama namugira kuko niyo ngiye gukora icyaha no kwirwanirira mpita nibuka ko rino jambo Jizeru uzakomezwa no gukiranuka ni wirwanirira ingaruka urayikizwa n'iki you know so rero ndanjye inama nabagira biterwa n'ubuzima umuntu abayemo erega nago abantu bose baba mu buzima bw'ubusambanyi sibyo yeah ubuzima bubi ni bwinshi ubuzima abayemo inama namugira ni muri mwiri jambo na handi namubwira ya kuko hari ahantu umuntu umwe yigeze kuvuga ngo kuko umwami Imana izantabara nico gituma namwara nkomera mu maso yange akamera nk'urutare neza buriya 57 kuko umwami Imana izantabara nico gituma namwara Imana izagutabara kuko nawe witabaye izagutabara kuko wakoze ibiri correct ibiri mu nzira nziza kuko yabwiye Mose ngo ufite iki mfite inkoni rambura hejuru y'amazi Mose kuko yagize ya nkoni kumvira nako ni nka ya nkoni kumvira ukagendera mu nzira kandi hari nanditse ngo ni mu buru bwenge nzabata kandi ahandi yanditse ngo kubaho iteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka okay watanga nimero ya telefone niba bitakubangamira none nimero yanjye iba ku ntuze kandi ikibazo njya mburi uburyo bwo kuba managing hari n'abarakara ngo nago mbitaho kandi baba ari benshi buri wese agashaka no ahubwo wenda ubutaha twakoze icyo uburyo ngenda mpura n'ibibazo no mpura n'ibintu binci intege muri uyu murimo kugira ngo umuntu nawe uri mu nzira yo kuvuga ngo arakizwa akamenya ibintu umuntu ahuriramo nabyo n'uburyo umuntu abyirinda kuko ndi ikiganiro cy'abakirekire ariko ubutatu zongera dukore ntange nimero ya wa muntu ukeneye kugira ngo nawe ahave mubwire inzitizi umuntu agenda ahuramo nazo hari umuntu ufite ubuhamya abakunzi ba Freemax TV uvuga ati se ngewe ndamutse mbutanze na ubuse byagenda bite kise jizere wowe byagenze bite abo bantu nzabagira inama uburyo ushobora gutanga ubuhamya bukagufasha bugafasha abandi kandi Imana ikaguha umugisha ubaye boho turagushimiye cyane jize yego ewo nibyo nari nibagiwe gato twatangiye dusenga n'ubundi ndabona bikubyiganiramo bikore rwose kandi biremewe ego Mana nziza ndagushimye ndaguhimbaje Mani ishobora byose izina ryo rihaga icubero wabanye natwe nyagura ku ngoma humugisha mwami abana bawe twafatikanyije kugira ngo tugeze ubutumwa bwiza ku bantu bawe uwiteka nubwo ubutumwa bwagiye buvugwa ariko hari abandi benshi bakibukeneye ntago abantu bose ariko bari babubona ndakwinginze ubutumwa bukavaringwe n'amaraso yawe imbaraga yose yo guhora n'amajwi yose yo ngorera abantu bacine ajya akabumvisha ko ibyo mvuga wenda atari byose cyangwa ibyo bitashoboka mwuka wera wowe ukore twebwe turabibye wowe umeze imbuto mu izina rya Yesu nsengeye buri muntu wese ukurikiye Freemax TV kugira ngo nyaguhora ku ngoma ubwo ari bwumve iki kiganiro kigiraho mukura nawe kimugeza nanjye mana wankwiye mu mwijima kugira ngo mwami mbe umucyo kumurikira bari mu isi none mu izina rya Yesu bicanege byose bikubitwe hasi ahubwo izina ryawe ryamamare kandi rihabwe icubahiro mu izina rya Yesu uw'umugisha abakunzi ba Freemax TV abarusha n'abaremerewe baruhure abarwaye abakene abafite amadene abafite ibibazo bitandukanye ubabere igisubizo mu izina rya Yesu kandi uw'umugisha Freemax TV ukomeze kuyagura none iteka ryose urakoze turagushimye amen amen urakoze cyane ndabashimiye cyane rero mwese abo twabanye ahangaha niho dusoreje nta byinshi navuga kuko ibyinshi mwabyumvise ubuhamya bwa mushiki wacu Gisele mwabyumvise aho yavuye naho ageze uyu munsi ndetse Imana turamusabira ko yakomeza kumufasha akazagera n'ahandi harenze ahangaha agahindura benshi bakava ibuzimu bakagaruka ibuntu ariko cyane cyane wibuke ko wahinduka wasengerwa wakorerwaho imihango iyo ariyo yose burya guhinduka kwa mbere ni wowe ubwawe yuvuye hanze ya ukiyinjiramo ufata umwanya wo gutekereza ukamenya ngo ibindi gukora wabihindura birashoboka cyane telecommande ihindura ubuzima bwawe buri wese abayifite mu kiganza cye
nta wundi wajya kuyikandaho ni wowe wa mbere wo kubikora ndabashimiye cyane ukuntu mukunda Afrimax TV mwibara ritukura handitse subscribe uhakande ndetse niyo nzogera ku ruhande uyikoreho kugira ngo amakuru yacu ya buri mwanya ndetse n'udushya dutandukanye Afrimax TV bayaguteguriye tuzajye tukugeraho ku gihe nitwa Innocent Valentin muhirwa wa Muringa Imana y'u Rwanda ihorana namwe